Dore bakurambere bacu bazima bacu batazima ngo y'umurinzi uturindira bacu ni byacu dutsinze ibyago tsinze ibihinda tsinze n'ibisahinda tsinze ibyubu tsinze n'ibyubu tsinze ibyago dutsinze n'ibyagane dore buhoro nyagasani dore bugire n'ubugwiza dore ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda ayi buhoro nyagasani bugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda dore nigeze kugira inkumbi nyagasani tsinda abanzi dutsinze abagome dutsinde abagambanyi dutsinde ibihinda dutsinde ibisahinda dutsinde iby'ubu dutsinze n'iby'ubu ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda aze rero gutura igitambo cy'umuterekero igicaniro rero kigahora cyaka icy'umuco wacu ntikikazime reka rero tubanzemo n'injishi bakurambere bacu bazima bacu batazima maze mwakire mudutsindiye akabi mudutsindiye ibihinda n'ibisahinda mudutsindiye iby'ubu n'iby'ubu ayi ubuhoro nyagasani ayi ubuhoro nyagasani ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya n'ihirwe maze twishyuke mu Rwanda munamwe rero nimushurikeho kirenga manzi ye maze mwakire buri wese asabe ibyo agomba gusaba Ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Dore ubuhoro nyagasani. Dore ubugire n'ubugwiza dore ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda. Ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda. Ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda. Ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda. Dore nigeze kugira inkumbi nyagasani. Tsinda abanzi dutsinze abagome dutsinde abagambanyi dutsinde ibihinda. Dutsinde ibisahinda dutsinde iby'ubu dutsinze n'iby'ubu. Ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda. Maze rero gutura igitambo cy'umuterekero dore ubuhoro nyagasani dore ishya nihirwe dore ubugire n'ubugwiza maze turemye ikirenga ajya kuri uru ruhande oya wowe guma hanze igicaniro rero kigahora cyaka icy'umuco wacu ntikikazime reka rero tubanzemo n'injishi bakurambere bacu bazima bacu batazima maze mwakire mudutsindiye akabi mudutsindiye ibihinda n'ibisahinda mudutsindiye iby'ubu n'iby'ubu ayi ubuhoro nyagasani ayi ubuhoro nyagasani ayi ubuhoro nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda munamwe rero nimushurikeho kirenga manzi ye maze mwakire buri wese asabe ibyo agomba gusaba bakurambere bacu bazima bacu batazima
mazima. Baze nimwakire mudutsindira ibi nibi nibi muduhi ibi nibi nibi uri wese asabe ibyo ashaka n'abadukurikiye nuko umuterekero ukorwa iki ni igicaniro cy'umuterekero hanyuma rero turimo turashyiramo inzoga y'abakurambere duterekerera mu muriro kuko umuriro ni ikimenyetso cy'imbaraga ni ikimenyetso rero cy'urumuri kugira ngo abakurambere bacu batubere urumuri batubere n'imbaraga tumaze guterekereza rero amazi y'amasaka amazi y'insina noneho rero dufata n'amata amata rero ntabwo tuyashyira mu muriro ahubwo turasoma twarangiza tukavuga ngo abakurambere banywere mu kanwa kacu nawe uhorana amata anyumuhe n'abandi buri wese asomeho ntabwo ari nka bya bindi ngo mwakire munyweho mwese kandi rero batanyoye amata ni ikimenyetso cy'imigisha namwe rero muhorane imigisha ubwo ufashe icyansi bwa nyuma ayamaramo noneho rero tukajya guterekereza cya gitambo dufata rero umutsima tugafata ibishyimbo mwakire bakurambere bacu tugafata igitambo ngaho rero njisha nabigira utyo igitambo ntabwo dushunisha amenyo kugira ngo natwe iminsi itazaturya amenyo turamanyura umutanyu kuko turi ibitanyu by'abakurambere bacu by'ababyeyi bacu by'abatubanjirije turi amashami niho n'abashami biva b'amashami naho biva turatanyura rero tuma umutsima tukamanyuraho baba ni ngo bamanyura umutsima ngo bazabikomere hose kubera yuko turi ingingo za bagenzi bacu tuva ku bakurambere bacu ngaho rero buri wese nabo nabigira atyo noneho rero tukaba tubonye ibidutambirwa tukaba tubonye ibitambo tukaba tubonye ibidupfira kugira ngo ibyacu bye kongera gupfa tukaba tubonye ibitwitambikira bikatubera urutindo kugira ngo noneho dutambuke iki gitambo cy'umuterekero ni igihugu cyacu kuba kiriho gifite ibitambo abakitangiye ni ba bakurambere b'intwari bitanze batizigama ubuzima uyu munsi uriho niba ubona ugenda mu muhanda wa kaburimbo hari ibitambo byatambwe kuko mbere ntiwari uhari niba ubona ugera mu muhanda ucaniye w'amashanyarazi ubwo turavuga mu mujyi cyangwa se no mu byaro amashanyarazi yagiye ahagera hari ibitambo byahabaye udakomeye kuri ibyo bitambo ngo uterekere wa mutima ejo bizarangira nawe utagihari nuko rero kwa kotsi kazamuka dora kotsi umwotsi ukazamuka utagiye hirya no hino ubwo ukazamuka umujyi umwe igitambo kiba kitwereye kandi ubu murabibona ko umwotsi uzamutse umujyi umwe naho hari umuyaga abo turi kumwe hano murabona ko hari umuyaga ariko uko wahuha kose dore umwotsi uragana mu kirere kimwe bivuze bya bindi y'uko u Rwanda ari nyamwishyuka mu nduru nyamwishyuka mu ntambara uyu munsi wa none turaterekerera kugira ngo dutsinde akabika ibyateye ibijyanye n'amahano yo kuzirura ibizira ubutinganyi aho burimo kwamamazwa ku isi yose kandi ari ikizira dutsinze akabi dutsinze ibihinda n'ibisahinda urumuri rumurike rwatamurura umwijima ubwo abitwaga ko batwaye urumuri aribo bazanye umwijima ariko n'ubundi ari ukwigaragaza ko bari abanyamwijima noneho bari cy'urumuri nyirizina rw'igicaniro rumurike ni igihe kigeze kugira ngo aya madini mazanano
yigaragarize beneyo aba yagiye mu vuga ngo barayashakamo agakiza barayashakamo urumuri kandi ari umwijima namwe mubibona kurongorana k'umugabo n'umugore kubyara umwana umutinganyi n'umutinganyi babyara iki umwana ko azabyara undi ubuzima bukabyara ubundi nimba utibyara indi dutsinza kabi niyo mpamvu dutsinza ibihinda n'ibisahinda nka Nyagasani mandwa nkuru y'u Rwanda umutambyi mukuru umuhagararizi w'Imana mu bantu n'ibintu nsinza kabi nsinza ibihinda n'ibisahinda imbere y'umuburagasani wiyise ngo ni Nyagasani ngo ni nyir'ubutungane kandi ari buzajya kuzana ibitoba ubuzima akajya gutobanga ibizo ubuzima nsinza kabi nsinza ibihinda n'ibisahinda nsinza iby'ubu n'iby'ububa nsabiye abakama ni mumpe nongera shurikiho nimufate ibicuma byanyu nimutange imbuto dutsinde ibihinda dutsinde ibisahinda dutsinde iby'ubu n'iby'ububa Nyagasani seka Gasani cy'u Rwanda rusekerera ugubwe neza rusenderezemo amahoro n'amahe rutsindira ubukenye n'ubugingo buke rutsindira ubusame n'ubusharire rutsindira icyago n'icyagane rutsindira nyamunsi n'intumwa yayo n'umurozi uvuka ishyanga gariki ibiganza tugabire rugaba rwagisha rugabo maze twishyuke mu Rwanda ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ubugire n'ubugwizi ishya n'ihirwe maze twishyuke mu Rwanda indahangarwa mu ruhangura indahangarwa mu gituzu tuzu umutima mu giterekwa kabije ubigera abanza umusumba usumba wagome n'abagambanyi kijyane kigukizanye nabawe indahangarwa mu ruhangura indahangarwa mu gituzu tuzu umutima mu giterekwa kabije ubigera abanza umusumba usumba wagome n'abagambanyi indahangarwa mu ruhangura indahangarwa mu gituzu tuzu umutima mu giterekwa kabije ubigera abanza umusumba usumba wagome n'abagambanyi ukijyane kigukizanye nabawe kigutsindira kabikose maze Gasani k'u Rwanda mutsindira u Rwanda mutsindira isanzure isi yose akabi k'inzara dore ngiyi imbuto uyu muhindu twerere Nyagasani dutsinze urukubo tubona irembo ryo guhahira mu Nyagasani tsinze ibihinda n'ibisahinda dutsinze iby'ubu n'iby'ubu badutsinze amahano yateye tsinze imbura gihana dutsinze ababyeyi batara ababyeyi batambara nk'ababyeyi batahagarara nk'ababyeyi bakaba bitumye abana nabo bararuka kuko ababyeyi aribo bararutse igihugu kitagira bakuru kirumba rindaru dutsinze amahano y'uburyo bwose ibikura kirazira Nyagasani tugaruke ku mizi ngiye imbuto bakurambere bacu bazima bacu batazima mudutsinde ibihinda n'ibisahinda abafite ibyo bagiraga ibyo bakoraga ariko noneho bikaza kubaza Imana kubera akakateye nakabikose bakagira umutima wo kugarukira abazimu bacu batazima bakamana bakamisha mudukamire mubatsindira kabi mubatsindira ibihinda n'ibisahinda bakore baronke bagira amaboko mahire bagira ishya n'ihirwe indahangarwa mu ruhanga muri indahangarwa n'abakurikiye umuterekero mufite uyu mutima w'abakurambere bacu mu gituza mutuza umutima mu giterekwa kabege mu begera abanza umusumba musumba wagome n'abagambanyi mushingishwe intege icyo kimenyetso kikaba kivuze ibintu bikomeye indahangarwa ngo ntuhangarwa n'abanzi ntuhangarwa n'abagome ntuhangarwa n'abagambanyi ntuhangarwa n'ibihinda n'ibisahinda n'iby'ubu n'iby'ubu mu gituza tuza umutima mu gitereko ngo wishyuke mu Rwanda umu akabege ubegera abanzi ni ku rutugu rw'iburyo kugira ngo uje ubega umutsima kubega ibi muvuga ngo ni ugukata ni ugukubega kinyarwanda nkatiraho ni tukati ntabwo ibyo ari kinyarwanda mbegera rero ubegera abanza akabege indyo ugira umutsima ukagira uwo habanzi na babanja bawe ugaha n'abanzi ariko ntibigira icyo biguhombya akabege ubegera abanzi ni ku rutugu rw'iburyo umusumba usumba abagome n'abagambanyi umusumba ni ku rutugu rw'ibumoso rero no kuvuga no mu ntege nke zawe ibumoso uruta n'abagome n'abagambanyi
badukurikiye nimwizirika ku muco wacu muruta abagome n'abagambaye mutsinda ibihinda n'ibisahinda akabege mu bigera abanze umutima mutuzu umutima mu gitereko mu Rwanda mushingishwe intege n'abari mu Rwanda rw'iyo ukamenye ko hari u Rwanda rubagendamo mu mitima yanyu mutsinda ibihinda n'ibisahinda mutsinda iby'ubu n'ibyo icyo kimenyetso nicyo abatindi batwaye bagikuramo bya bindi ntashatse kuterekerera kuri iki ariko kuko ndi numwigisha ibyo mbabwira kugira ngo mubimenye dore ni murebe kakotsi uko kazamuka munduru no muntambara ngo twishyuke dushingishwe intege umwe turakomeye cyane ngaho rero ni mureke tujye ku murinzi turatwara icumu ry'ingobe cyacuze inkumbi kugira ngo ricure inkumbi cyago n'icyagane turatwara inzogera noneho rero tuzenguruke ntacyo bino cyari mushya turakwereka yaba baba dirukaraba nkaba dirutukuza mboga inkuba yanyirajanja mushayija ndashigishwa sinyobwa rubaga yaba baba dirukaraba nkaba dirutukuza mboga inkuba yanyirajanja mushayija ndashigishwa sinyobwa rubaga nanga kagabo kamwenyemwenya ko kamwenyemwenya kubusa nanga umuzimu utagira igitereke nsinza abanzi abagome sinza abagambanyi sinza ibihinda sinza ibisahinda sinza iby'ubu n'iby'ubu banyagasani yaba baba ndi rukaraba nkaba ndi rutukuza mboga ndi nkuba yanyirajanja mushayija ndashigishwa sinyobwa rubaga nanga kagabo kamwenyamwenya ko kamwenyamwenya ku busa nanga umuzimu utagira igiterekera sinza abanzi sinza abagome sinza abagambanyi sinza ibihinda sinza n'ibisahinda nyagasani sinza iby'ubu sinza n'iby'ubu dore bakurambere bacu bazima bacu batazima ngo uyu murinzi uturindira abacu n'ibyacu dutsinze ibyago dutsinze ibihinda dutsinze n'ibisahinda dutsinze iby'ubu dutsinze n'iby'ubu dutsinze ibyago dutsinze n'ibyagane icyago ikibi icyo ari cyo cyose gishobora gutera abantu n'ibintu gishobora gutera igihugu inzara ntambara ibiki icyagane icyatuma abantu barigeze gutunga ariko bakamburirwa umunsi twize ibyamburira cyagane ni cya kindi gisa n'icyondo ariko kitari icyondo gisa n'ibiziba ariko kitari ibiziba biza ahahoze inka zikahacika mu rugo icyo nicyo bita icyagane ntikiba ari icyondo ntikiba ari n'iki ukareba umuntu ugasanga si umutunzi uyobewe icyo ari cyo urutsindira icyago n'icyagane rutsindire nyamunsi n'intumwa yayo urupfu na sarupfu n'igitera urupfu cyangwa se icyo byatumye rutsindire ubukenya n'ubugingo buke gukenyukwa ibi mubona ngo imyaka y'icyizere cy'ubuzima ntabwo byaza tudashinze imizi kuri uyu murinzi w'abakurambere bacu baturindira akabi nitutarya ibyo kurya bifite ubuzima turasangiye ikinyarwanda muri umuterekero ngo natwe tugire ubuzima urabona ko aha hari ubuzima hano mu bicumbi hari imbuto hari imiti hari ibifite ubuzima byose ni iby'u Rwanda rugamije ariko twabigeraho dute tudashingiye ku muco ubukenya n'ubugingo buke kugira ngo igihe uriho ube ntacyo ugeraho ariko noneho unakenyuke utamaze igihe rutsindire icyago n'icyagane twabivuze nyamunsi n'intumwa yayo twabivuze umwanzi w'umukirambi mugizi wa nabi uri we wese uri mu Rwanda umu ushobora gukorana n'umugizi wa nabi uri iyo tsindira umwanzi w'umukirambi n'umurozi uvuka ishyanga uri iyo rero utagira ngo nabavuye umu bagiyo abagenda bahunga igihugu bagira bate buya abo ntabwo ari abanzi abo babiterwa n'abarozi tubatatanye abari abavandimwe umwe tumugira uyu undi tumugira uyu
umwe tuvuga ko ari iki undi ari iki kandi barabavandimwe ni barangiza bamarane twigaramiye hariye turangiza tuvuge ngo tugiye guhosha intambara tubahe ibigori tubahe iki ibigori kandi bica amasaka bije rimfashanye amasaka cike nsi dora amasaka Nyagasani dore ngaru y'imbuto nkuru azikomeyeho ngubu buki Nyagasani ubuvura abantu n'ibintu ngaya amazi y'insi na Nyagasani u Rwanda rubihorane ruhorane imbuto nkuru z'u Rwanda n'uburo n'amasaka n'isogi n'inzuzi rero tukavuga ngo yololala yabababa kubuzima n'induru n'intambara ariko muri ibyo byose turanesha turishuka dore n'umwishwa hano nyamwishuka mu nduru nyamwishuka mu ntambara ngo yabababa muri zo nduru n'intambara ndi rukaraba nkaba nijye uvusha amaraso y'umwanzi ntago umwanzi ari uvusha amaraso yanjye ibeshye uje mu ntambara rero n'u Rwanda ibeshye uje mu ntambara n'abanyarwanda ibeshye urwanye bende imana n'uyu munsi abaturwanyije nibo basubira inyuma bakizimya niba umuntu yaraje avuga ko azanye agakiza agakiza kakaba gatanga ko abantu bororoka bagakwira isi bakagira bate hayo makabazanye bituma abantu batororoka butinganye ibi mbivuga mbabaye Nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda hagaragaje ko muri we nta buzima burimo he ngo ibyaye ikibazo rekiri gata nta ubyanze nta ugiye kurwana intambara nabo ngo vuye ngo biki n'ibiki ngo nibapfe nibagire bate ariko niba ari uburwayi abantu nibavurwe buvuye heze kwa nindambi danini muyima mayira dufite ingero nyinshi z'abana bagiye bajya muri ibyo babishowemo n'abandi ngo barahabwa amadolari barahabwa amayero nsinza kami ndi ku murinzi nsinza ibihinda n'ibisayinda nsinza iby'ubu n'iby'ububa kuko ibi bitera ubukenya n'ubuvukazi nibyo bitera inzara ku isi ibyo bitera intambara za hato na hato ibyo bitera umwiryane ejo bundi mwabonye urukubo abantu bakubirijwe dore umurinzi uturinda kabi Nyagasani dore ibihinda n'ibisayinda bifate mu biturinda dore ingabo z'umurinzi hano ibeshye ufatemo urebe kudaheramo maze rero ubwo tumaze gutura igitambo cy'umuterekero tukagira ngo abakurambere batubere urumuri batubere n'imbaraga ibyo nibyo bise bishitari n'ibishenzi muragatsindwa Nyagasani nibyo nibyo mwahimbye ntabyo twagiraga i Rwanda mupfane n'ibyanyu dutsinza kabi dutsinza ibihinda n'ibisahinzi reka rero dusabe kugira umutima w'i Rwanda ngo abantu bose bagire umutima ngo abantu n'ibintu bigire umutima maze twishyuke mu Rwanda umo no mu Rwanda rw'iyo tubigire nk'uko abakurambere bacu babigiraga ku musozi wa Kigali bivuga ku gihugu kibaye Kigali hanyuma si igihugu ko kibaye Kigali kijye gusaba mu nkehwa gite Afrika igomba gutsinda ibyo byitwa imfashanyo kuko badufasha nibo dufasha nitwe tubatungishije aha niho bakura imiti niho bikere ibimera by'umwimerere ubuzima mizi babyihanganira bate niyo mpamvu bapfa nk'inshishi covid yaraje ejo bundi ngo izamara bene gakara rero ndabahemye n'uyu munsi wa none turishyutse mu nduru no mu ntambara ngo ibihugu bidafite ubushobozi buhagije ngo bizashira twaraterekereye n'ubu turacyahumeka n'ibindi bizadusiga uru rukubo ruzamarwa n'umuterekero wo kugaruka ku nzira z'abakurambere bacu ariko nimukomeza mukigira nabi mwe mudukurikiye mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyo mukabunuza mukambara ubusa mugakora ibiteye isoni mukandavuza u Rwanda n'abarwo n'umutima w'u Rwanda Imana y'u Rwanda n'abakurambere bazima bacu batazima nimwe muzandagara mugashaka kuzimya iby'u Rwanda mugashaka kuba imbore gihana nimwe bizagira ho ingaruka ariko rero Nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda mpagaze muri uru ruharo mbasabira sabira u Rwanda sabira isanzure kugira ngo mwishyuke mu nduru no mu ntambara dutsinda kabi dutsinde ibizira tubiziririze
ibyo babeshye ngo kirize yakwikirazira ni ibinyoma namwe mubona ingaruka zabyo kuko ibi byose biza mukabura umwero mukabura mugahahira muri byinshi ariko bikaba ca mu myanya y'intoki ntimugira ibyo mubika ibihugu byacu bigahora mu myenda niko namwe mu ngo n'ibiki byose muhora si by'i Rwanda nimwe mwabyizaniye kubera kurenga kubizira muri iki tugarukiye ku isoko tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ari wo shingiro hora n'Imana Kigali mana y'i Rwanda twaje kwenda imitima y'ingoma ngo ingoma mu Rwanda zigira umutima umwami mu Rwanda agira umutima ingabo mu Rwanda zigira umutima inka mu Rwanda zigira umutima abagabo mu Rwanda bagira umutima abagore mu Rwanda bagira umutima u Rwanda rwose rugira umutima maze twishyuke mu Rwanda ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya nihirwe maze twishyuke mu Rwanda dore sinza kabi Nyagasani sinzi ndanini sinzi bihinda n'ibisahinda Nyagasani ndijye gucundikita nkuru maze twishyuke dore y'inzogera yacuze inkumbi Nyagasani dutsinze bihinda n'ibisahinda ngo uyu mudende Nyagasani dutsinze by'ubu n'iby'ubu maze twishyuke mu ntuzi no mu ntambara Nyagasani turemye tugira ubugire n'ubugwiza ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ayi ubuhoro Nyagasani ubugire n'ubugwiza ishya n'ihirwe maze twishyuke mu Rwanda maze rero ubwo tumaze gusabira igihugu tumaze gusabira isanzure ngaho rero namwe ni mu isanzure buri wese yisabire ku bakurambere be mu bisekuru bye asabe ibimuraje ishinga maze twakire imigisha y'abakurambere tujye gusangira nabo dore sokuruza rutagarwa mu kugaga gatambira ka rutungano rw'umwanda abadogo Nyagasani mara ubukuru w'Rwanda ntarabawe dore abana bawe bakugana bafite ibyo basaba si iyo usabwa Gasani k'i Rwanda ni wowe usabwa yende umuhagararizi wabo Nyagasani maze buri wese ijya gusaba umushingisha intege umuremeshe abasaba ubushobozi basaba ubugiri n'ubugwiza basaba kuremya abasaba gutunga no gutunganirwa abasaba ishya n'ihirwe ry'uburyo bwose Nyagasani dore umwishywanye mwishyuka mu nduru nyamwishyuka mu ntambara ngo na gate katarari impundu iyo katarongoye karabarwa Nyagasani mubabere ku nkiko indahangarwa mu ruhango urindahangarwa mu gituzu tuzu umutima mu giterwa kabije bigira abantu musumba usumba bagome n'abagambanyi utimbo n'icyakira indahangarwa mu ruhango urindahangarwa mu gituzu tuzu umutima mu giterwa kabije bigira abantu musumba usumba bagome n'abagambanyi baza turemye namwe rero abadukurikiye muri mu Rwanda mu muri mu Rwanda rw'iyo mu mpugu zitandukanye mwese mushingishwe intege musema aho kahama huri turakuzirikana nabo muri kumwe mwiziza akadogo abariyo giterwa inkingi mwese mwishyuke muri kumwe natwe muri aka kadogo mu Rwanda umu no mu Rwanda rw'iyo indahangarwa mu ruhanga muri indahangarwa mu gituza mutuza umutima mu gitereko akabeye mu bigira abanzi umusumba musumba wagome n'abagambanyi muti tubonye icyakiro abazadukurikira mwese mwikirize muti tubonye icyakiro mwikoranabuhanga mushyireho twatuganza tubonye icyakiro maze mukijyane kibakizanye n'abantu tugiye gusangira rero n'abakurambere namwe aho muri mugaruke ku ndyo ya Kinyarwanda kubera ko niho harimo ubuzima byaragaragaye ubushakashatsi bwarabigaragaje ariko rero ntibwaragaragaje ibidahari ubwo rero nuko rimwe mwagombeye ibimenyetso kubera ko muri intumva ariko twababikomeyeho byadushingishije intege noneho azagira ugaragaza ko afite umusatsi ureshya n'uyu wa Nyagasani mara nkuru y'u Rwanda
zura soko kuruza rutagarwa amaboko urasanga rero ari urwego ariko natwe ubwo ibyo twagiye tubura abantu bayenda babona ingaruka za mureke tugaruke ku isoko bibafitiye umumaro niyo utabijyamo mu buryo bw'umwuka n'imyizerere wabijyamo mu buryo bw'imitekerereze nk'umuntu utekereza neza ushaka kurinda amagara mazima ushaka kugira ngo agabanye impfu z'abana ushaka kugira ngo agabanye impfu z'ababyeyi bapfa babyara kubera imirire n'imibereho mibi mu mwuka mu ntekerezo no mu mubiri mureke turye kandi tubeho kinyarwanda tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ari wo shingiro rero tugiye kurya imitsi y'abakurambere bacu nibo baduhaye uriye mutsima nibo batubereye ibitambo umunsi twatambye igitambo cy'umuterekero dutsinda kabi kamahano yadutse aho abiyita banyira ubutungane banyira ubuzima baje kuzimya ubuzima ahubwo dutsinza kabi dutsinze ibihinda n'ibisahinda tubonereho dukebure abo bana b'u Rwanda abo bene imana mu Rwanda umuntu mu Rwanda rw'iyo batwawe nako kabi kubutinganye nibisa bityo nibijya gusa nabyo ngo nibyo bavukanye ngo nibyo bagize bate bibabwiye nk'umuganga n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe niho hava ibyo ngibyo biravurwa bigakira uwaba yarabigiyemo bigezo agatwarwa nabyo abamaze kubyivuza bagakira ni benshi honoka rengera ubuzima bwawe kugira ngo ejo butazimira muri izo ngeso mbi bari abatindi barashaka yuko abanyafurika batongera kororoka hanyuma rero nibatsinda ubwinshi bwabo bazaba batsinze imbaraga zabo kuko ubwinshi bw'abantu n'imbaraga zabo kintu abanyafurika batinyirwaho bene gakara nuko ari benshi bafite imbaraga nicyo gikomeje abashinwa nicyo gikomeje abahinde abanyaziye nicyo bahagazeho ubwinshi bwabo hanyuma twe ubwinshi bwacu rero ni ikibazo ahubwo abantu batangira kugabanya ugabanya imbyaro mugire muti ibintu byadukomeranye kandi nabo mwari mufite barimo barabatwara abo batagize ibihinduye mbe abo batagize gute simvuze ngo abantu babyara badashoboye kurera kuko ubuzima bwarahenze ariko rero nabo dufite nitubabungabunge be kudupfana amanzaganya be gupfa bahagaze ngo umuntu usange n'umusore w'igihagararo nka manzu y'ungu tubona ariko noneho nujya kureba usange n'igipfa mutima nsinza kabi nsinza ibihinda n'ibisahinda abavandimwe bacu rero sukubanga sukugira gute ibya ikibazo rekiri gata ariko rero niba ari byivuzwa abantu niba byivuze bakire hanyuma bidashaka kubyivuza kirundumurira muri ibyo napfane nabyo najyana kabike ariko ye kukanduza abandi ngo n'uburenganzira kandi arenze inzira indi yaremye se ni iyi sinza kabi sinza ibihinda n'ibisahinda isi yose yagize ikibazo cy'inzara izamuka ry'ibiciro bijya hato na hato bitumbagira kandi imibereho y'abantu itazamutse amaherezo azaba yaye hakeneye umutambyi hakeneye igitambo nimuterekere cyane udaterekera ntatekana reka rero dusangire n'abakurambere bacu ariko natwe twe kubatatira tube nkabo Imana y'u Rwanda ihorana namwe nko ubuse kwagiye tubeho ubuzima bushingiye ku muco rero mureke turyoherwe no gusangira n'abakurambere none subize inyama urumva ziri ukazapfa urwaye iki mu buzima indwara irimo se ubu wamwironiye yasigayemo inyama zatetswe kuva mu gitondo kugeza reyali uhari ibishyimbo n'imisoge n'isogo n'intagarasoryo ukabirisha umutsima w'amasaka atubanye umwicura mwakabyara kandi abantu bagasangirira ku ruziga barya umutsima w'uruziga bwa bumwe bwacu amacakubiri azavayo ariko uyu munsi wa none urasanga abantu bataka
abanyarwanda ni abanyeshyari bazamuka bakajya barya ni uko mutagisangira mu gitaramo ntaweza ibigori ngo uvuge terekamo umuturanyi urenga inzoga nta niyo wenga ni ukugendera utubari nubwo ukajya kunywera aho batakuza ngo batakuroga ariko ibyo tube ubuzima bushingiye ku muco ku ruziga mu nzu y'uruziga hano twasubiye kuvuka bushingiye ku muco ngo rero turabasogonyeje namwe batari buhari ibindi mwikomeza kutureba mu kanwa namwe mujye muza dusangire cyangwa mutereke igitaramo mu miryango yanyu si byo ko mu kinyarwanda ntabwo ujya kureba mu kanwa k'abantu bakuru barimo bagira mutaza kubona n'abakurambere imana y'u Rwanda ihorana namwe turiyoherwa rero n'ibyacu bya kinyarwanda ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda ari cyo uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda ari cyo iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo uburo amasaka isogi n'inzuzi kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose bibi biryano bibi bitegano bibi bitongerano bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenza oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkize icyago nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo mu mwuka we mu mubiri we abameze neza ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere nawe ubwe kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka intekerezo n'umubiri iyo umugabane umwe wakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi nta bisare bitagira amasubyo nta joro ridacya nta maroza atagira ikirogora nta kuzinga kutagira kuzingura nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda umweru n'umukara ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko uyu akaba ari inzobere mu muco amateka imboneza bitekerezo hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda bagarura ubuntu muri bo umuco arumurage twazigiwe n'abakurambere.